Ni amakuru abantu benshi cyane bakomeje kugenda batangaho ibitekerezo bitandukanye. Ndagira ngo hashize iminsi mike uwitwa Nyambo Jessica agiye kurushinga. Ubwo Nyambo Jessica yakomeje kugenda avugisha ibitangazamakuru bitandukanye, ariko benshi bakomezaga kugenda bagarura mu kanwa kabo uwitwa Titi Brown ndetse na Nyambo Jessica. Ndagira ngo uyu mwana w'umuhungu w'umubyinnyi Titi Brown yakomeje kugenda agaragaza kurukururu mu by'ukuri n'uyu mukobwa bita Nyambo Jessica. Nyambo Jessica kugeza kuri aka kanya abantu bari biteze ko azabana na Titi Brown, ariko biza kurangira uwitwa Titi Brown akomeje kugenda agaragaza agahinda n'amarira, ndetse kugeza kuri aka kanya amakuru atugeraho arakomeza kugenda agaragaza ko Titi Brown agahinda kenda kumusatura umutima. Ninkubwira ngo Titi Brown aragererewe, uze kubyumva gutyo, kuko Titi Brown arakomeza kugenda agaragaza agahinda n'intimba, umutima urenda guturika. Kubona ushobora kwikundira umwana w'umukobwa nyine ni nko kubona urobye ifi mu kiyaga, ariko bikaza kurangira uyokeje, yamara gushya mu by'ukuri hakaza abafite imbaraga bakakwambura ya fi yawe yari imaze gushya ugiye kuyirya. Ubwo ni nako umunyarwanda avuga uti umujene akura mu undi. Nyine nibavuga ngo umujene akura mu undi, urugero rwiza ni Titi Brown. Mu by'ukuri uyu mwana w'umusore atuye muri Dubai, niho akorera akazi ke ka buri munsi, ariko afite inkomoko mu gihugu cy'u Rwanda. Ubwo Titi Brown yakomezaga kugenda abyina arundarunda udufaranga, avuga uti nanjye igihe kizagera mu by'ukuri mbwire Nyambo uti mu by'ukuri washyingirwa. Ubwo nyine Titi Brown ukabona nyine afite, ninkubwira ngo Titi Brown afite agahinda, uze kubyumva. Kubona ushobora gutegura umwana w'umukobwa y'imyaka yose twamenye Titi Brown na Nyambo Jessica, bikaza kurangira bamukuriye agapapu, nyine ni ibintu nawe ubwawe ushobora kugutonda pe. Ndi kumva agahinda ka Titi Brown, ndumva mu by'ukuri agahinda ka Titi Brown kugeza kuri aka kanya. Ndagira ngo Nyambo Jessica, witwa Titi Brown yazanye impeta aje kumuterera ivi. Nyambo Jessica mu by'ukuri bazamubwira uti wanshyingirwa. Ubwo nyine Nyambo Jessica ahita avuga ngo no, arabyanga neza. Titi Brown agira ngo ni imikino. Ubwo Nyambo yari akomeje, Nyamba we, Titi Brown akomeza kugenda amuforcinga, avuga uti mbabarira nyaboneka nkwambike iyi mpeta, ndapfukamye, mfukamishije amavi yanjye abiri n'umutima wose, ndapfukamye. Titi Brown aravuga uti nyaboneka Nyambo, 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 iyi mpeta yampenze, mbabarira nyikwambike tuzakora ubukwe. Ubwo Titi Brown, Nyambara baramubwira uti ntabwo byakunda Titi, ntabwo ngewe nabana nawe, ibyo byumve, twabaye inshuti turateretana, narakubomoje, ariko umva nkubwire, ntabwo mu by'ukuri ibyo twakoranye byose ndibuze kubirengaho mvuga uti nge ngiye gushyingirwa nawe. Ubwo rero Titi Brown abigira nyine, Titi Brown aravuga uti ah, ni ya mikino yawe Nyambo, wajya ureka imikino koko. Ariko ubwo Titi ntiyamenya ko Nyambo akomeje, arongera arapfukama, afata ya mpeta, aramubwira uti Nyambo mbabarira mu by'ukuri uzanshyingirwe. Ubwo Nyambo aravuga uti no, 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 ntabwo byakunda, sinakubera umugore, reka reka reka. Ubwo rero mu by'ukuri Titi Brown abona ibintu bibaye sérieux. Ubwo rero Titi Brown nimba atarakuyemo ibiriye biramureba, umujene wo muri Dubai yamaze kuba mu by'ukuri ni umujene ushingwe, ni umujene ufite amafaranga. Ninkubwira ngo uyu mujene afite amafaranga, uze kubyumva utyo. Uraza kubona Titi Brown yakomezaga kugenda abyina, akabona 20,000, akabona 100,000, akagenda abikabika udufaranga mu by'ukuri kugira ngo tuzagwire ajye gusaba Nyambo. Ubwo Titi Brown amaze kugeza miliyoni 11 kuri konti, abonye nyine udufaranga tumaze kugaragara, nyine yumva ko afite amafaranga. Hano hanze hari abana b'abahungu bafite amafaranga, ninkubwira ngo hari abajene bafite amafaranga, uze kubyumva gutyo. Uyu mujene wamaze kwambika Nyambo impeta ngo afite miliyari hafi 2 z'amafaranga y'u Rwanda, namwe mujye munyumvira. Ubwo Titi Brown kuri konti imbere n'inyuma yari afiteho miliyoni 11. Ubwo rero mwaza kubona abana b'abakobwa bisangira abajene bafite amafaranga, mukaza kuba mubarenganya. Ndabumva hano, ndabagarukira ahangaha, ndagarukira abana b'abakobwa. Mbwira nawe ukuntu wakanga umujene ufite gahurumburo cyangwa akayabo k'amafaranga angana gutya, ngo usanze umubyinnyi mu by'ukuri utazana kugurira imodoka. Aka kanya Nyambo agiye guhabwa imodoka ya miliyoni 45 nk'impano kubera ko bagiye gukora ubukwe, ibaze. Ariko Titi Brown kuri konti afiteho miliyoni 11 gusa. Namwe ubwo ngubwo mu by'ukuri abana b'abakobwa mujye mugeraho mubumve, kuko natwe abahungu cyangwa se n'abagabo, ndagira ngo mu by'ukuri ubonye umugore uguha amafaranga ntabwo wayanga. Ntabwo mu by'ukuri wakanga amafaranga ngo ugiye gusanga hoya. Amafaranga ni ikintu mu by'ukuri gitegeka isi kugeza aka kanya, amafaranga niyo ayoboye isi, ni nayo ayoboye ubuzima bwacu. Ubwo nimbikubwira uze kubyumva, nimba ubihakana uze kunyomoza, comment zirahari. Ubwo rero kugeza kuri aka kanya witwa Titi Brown ibyo byamaze kuba bishoboka, ake kashobotse. Titi Brown ariko afite agahinda. Ninkubwira ngo uyu mwana w'umusore Titi afite agahinda, uze kubyumva. Titi abamubona bari kugenda mu nzira baravuga uti: "Titi Brown ari kugenda mu by'ukuri arwirirana." Uzi ko umujene yabaye nk'uwasinze wana, kubera ko nyine ngo umukobwa yamaze kuba yishakira undi mugabo. Titi Brown ariko bakimara kwanga kwambara impeta ye, yabigize ibintu biri simple cyane, aravuga uti: "Wenda reka Nyambo umuhereze igihe azitekerezaho, kuko njye nzi gukubita ikibuno nkagikaraga, nzi gukubita ikibuno nkagikaraga, njye ndi umudancer wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda." Titi Brown ntiyamenya ko uyu mwana w'umukobwa Nyambo yifitiye mu by'ukuri undi mujene ugiye kuba umwambika impeta iri serious, impeta iri serious. Nimbikubwira uze kubyumva. Titi we akagendera kuri bya bindi uti: "Njye mu Rwanda hose baranzi, nkubita ikibuno nkagikara, nkubita akaboko shaku zose nkazimanuka, amajyepfo, amajyaruguru, hose ngerayo." Ntiyamenya ko mu by'ukuri ibyo ntabwo bigikora i Nyarugenge, ahubwo ari gukora amafaranga. Titi Brown nibyo bije kuba bimukuraho kutagira amafaranga. Mwabajene mwe, nimushaka kugira ngo mwemeze abakobwa, nimushake amafaranga, mureke kujyana umunwa gusa, kuko umunwa cyangwa se utumanye ntabwo bikiri gukora. Abakobwa barahumutse, i Nyarugenge hari gukora amafaranga. Ni amakuru abantu benshi cyane bakomeje kugenda batangaho ibitekerezo bitandukanye. Ndagira ngo kuri iyo screen yawe uriho kureba Titi Brown ndetse ukanahareba Nyambo Jessica, ariko ntabwo aribyo tugiye kuba tuvugaho kugeza kuri aka kanya, ahubwo tugiye kuba tuvuga kuri uyu mwana w'umusore w'ibogari mwiza cyane, umwana w'imfura, umwana ufite amafaranga wamaze kuba atsindira uwitwa Nyambo Jessica. Ariko Nyambo Jessica muze kumundekera, we hari ahantu mubitse, kuko kubona mu by'ukuri ukundana n'umwana w'umusore umubeshya ni ikintu kitari cyiza cyane. Nyambo ndatekereza Imana itazamuha amahwemo. Ashobora kuba ari guseka gutya akabona igitwenga ari kugikubita bigakunda, ariko ntabwo azi ko undi mwana Titi Brown ari kurira. Muraza kunyemerera, Titi Brown yakomeje kugenda angaruka mu kanwa cyane, ariko agahinda ka Titi Brown ninjye ukazi, njye umubona ninjye uzi agahinda afite. Ubwo Titi Brown reka tuze kuba tumushyira ku ruhande, ariko ndaza kuba mugarukaho, mugarukane naho na Nyambo Jessica. Nyambo Jessica kugeza kuri aka kanya hashize iminsi 2 cyangwa se umunsi umwe n'amasaha agera kuri 13 aterewe ivi. Yabikoze ku isaha y'isaa 9 z'ijoro, ndetse ngo Nyambo Jessica yishongoye ku nshuti ze, aravuga uti: "Nta mwana w'umukobwa, nta mudamu nshaka mu by'ukuri mu kunterera ivi ryanjye, kuko ngo bafite amashyari, bashobora no kuba bandogesha." Ubwo ibintu byose Nyambo Jessica akomeza kugenda akora, arakomeza kugenda bigira secret, arakomeza kugenda bigira ibanga cyane. Ariko burya ntabwo watwika inzu ngo uze kuba mu by'ukuri uhisha umwotsi. Hari abajeni Nyarugenge baba baraje kamera mu biti, bavuga uti: "Reka turebe amakuru ashobora kuhavugwa," kuko kugeza kuri aka kanya amashusho yashyize akomeje kugenda afatwa, Nyambo Jessica ntabwo azi uburyo yafashwe. Kugeza kuri aka kanya uyu mwana w'umusore w'ibogari mwiza cyane nakomeje kugenda ngaruka, ufite amafaranga, akorera muri Dubai ariko iwabo ni mu gihugu cy'u Rwanda. Kuri aka kanya niwe wamaze kuba wegukana umutima wa Nyambo Jessica, ariko anababaza umutima wa Titi Brown. Yamwambitse impeta, ndetse mu minsi mike cyane iri buze kuba itungura abantu benshi cyane, witwa Nyambo Jessica araba afite ubukwe cyangwa se araza kuba akora ubukwe. Ninkubwira ngo baratungurana cyane uze kubyi, kuko ushobora kumva ngo na nijoro ubukwe kuko ubukwe bwabo nyine buratungurana cyane pe, kuko n'ibintu byabo bakomeza kugenda bakora birakomeza kugenda bitungura benshi. Ndetse Nyambo Jessica ninkubwira ngo ni bake cyane yatumiye batarenze 15 muri showbiz nyarwanda, uze kubyo. Titi Brown mu by'ukuri ntabwo yatumiwe, witwa Miki ntiyatumiwe, n'abandi benshi harimo na Bayisha ntibigeze batumirwa. Ubwo mu by'ukuri yatumiye umugore wa Rusine, atumira Aline Sano, ndetse mu by'ukuri n'abandi bake cyane.